Umwana ni ibintu bibabaje cyane, ni umwana ukeneye ubufasha, ni umwana ukeneye gufashwa. Ariko aho uri hose ubyumve, ubigire nk'aho ari ibyawe. Uyu mwana ubu burwayi bwe bavuga ko bwamufashe n'ubundi, urabona ko akiri mutoya, ni umwana mutoya. Aracyari muto. Yego, ntago ni umwana muto mu by'ukuri, ariko ubireba neza ameze nk'umuntu wambaye ikote. Ngira ngo niba mwabyitegereje neza, ameze nk'umuntu wambaye ikote ririho na karuvati. Tubabwira ngo mu kanya, mu gihe kitarambiranye, murumva mama w'uyu mwana cyangwa papa wiwe ababwira uburwayi bw'uyu mwana uko bumeze, uko buhagaze, yafashwe gute, yaciye mu yahe mavuriro. Nyine gahunda zose muraza kuzibona. Dot O TV Show. Turabasuhuje inshuti bakunze mudukurikiye kuri Dot All TV Show. Jye muri kumva ndi Elnova, tubahaye ikaze muri studio, turi kumwe na Claude wacu. Yes, abantu urakoze cyane kabisa. Ndagushimiye. Yego, urakoze Kandi cyane. muri aya masaha y'igisa ni igicamunsi ra, ni amasaha Ni igicamunsi, abantu ni igicamunsi. basatira kujya ku mafunguro, gufata amafunguro cyangwa banayasoje kuyafata. Eba twavuga ngo Imana ibishimire cyane uwabashije kuyabona, n'utabashije kuyabona tuvuga ngo Imana igerageze imube hafi. Yego, twagiye. Ndakeka twahera kuri iyi nkuru y'uyu mwana. Uyu mwana urabibona afite ikibazo gikomeye, afite indwara y'umubiri. Ntago twayita ko ari ubuheri, ntago twayita ko ari ubushita bw'inkende, kuko uri kubona we umubiri we umeze nk'aho yahiye, wagira ngo yarahiye. Ameze Kandi nk'uwambaye nanone ikoti. Kandi nanone ntago yahiye. Mu by'ukuri abakunzi bacu baraza kubona iyi foto, sibyo? Yego, washatse wanayibereka, ariko muri telefone niba urimo Wayizuminga uyifite fresh aho ngaho. ukayibereka. Wenda umuntu wese wumva afite ikintu yakora kuri uyu mwana, zoominga kabisa neza fresh kugira ngo uzoominge kabisa, abazoomingire abereka ifoto y'umwana. Ni ibintu bibabaje cyane, ni umwana ukeneye ubufasha, ni umwana ukeneye gufashwa. Ufite ibintu wasoje? Nasoje kabisa. Okay, ngira ngo nk'uko mubibona, nk'uko iyi foto y'umwana mubibona, uyu mwana ni uwo mu karere ka Nyanza. Ni uwo mu karere ka Nyanza. Eba mutwihanganire, twari kuvuga n'umubyeyi we mu kiganiro, ariko ntabwo bibashije gukunda, ariko tubizeza ko vuba vuba turavugana nawe, anaduhe nimero ya telefone yiwe. Yafashwa gute? Uwaba afite ubufasha yabucisha hehe? Ariko aho uri hose ubyumve, ubigire nk'aho ari ibyawe. Uyu mwana ubu burwayi bwe bavuga ko bwamufashe n'ubundi, urabona ko akiri mutoya, ni umwana mutoya. Aracyari muto. Yego, Ntago ni umwana muto mu by'ukuri, ariko ubireba neza ameze nk'umuntu wambaye ikote. Ngira ngo niba mwabyitegereje neza, ameze nk'umuntu wambaye ikote ririho na karuvati. Urabona hari amakote, hari amashati ahari, hari amashati ya Made in Rwanda. Aya mashati afite amakora gutya ariko atari ikora, ni ukuvuga ngo imeze nk'aho ari ishati bamudodeye barayimwambika, ariko ntabwo bayimwambitse n'ubu ari kubibona. Ni uburwayi bwaje buramufata nk'uko nawe bwaza bukagufata. Mu by'ukuri dutabariza uyu mwana, abe leta, umuntu wese wumva afite ikintu yakora, ufite igiceri cy'100, icya 50, 500, 100,000, mu by'ukuri yafasha uyu mwana, kuko uyu mwana akeneye ubufasha, arakomerewe. N'undi muntu wese wumva wagira ikintu akora kuri uyu mwana, mu by'ukuri ni umwana ukeneye ubufasha, n'umwana umerewe nabi. Ibi bintu nimubirebe gutya biramurya. Biranamurya. Yego, biramurya akishima. Ngira ngo urebye ukurikiranye ukareba ku rutugu, ngira ngo ahari urebye uko ameze gutya ni ibumoso. Ku rutugu rw'ibumoso hano hantu hariho ibintu bimeze nk'aho ari ibisebe ukuntu. Ni ukuvuga ngo ubirebye ubitegereje neza, ntabwo biriya ari ibi ubundi buryo, ni aho yishima. Ni ukuvuga ngo aho yishima arishima hagahita hacika Igisebe. igisebe. Aho yishima hagacika igisebe. Mu by'ukuri eba ni inkuru ibabaje, ni inkuru udashobora kubasha kumva, kubona umwana nk'uyu nguyu ufite kino kibazo. Mu by'ukuri turatabaza abakunzi b'umuryango mugari wa Dr. TV Show. ndetse n'abandi bantu bose muri rusange. Muri rusange. Byashoboka yuko iyi foto wayibona, wabona kino kiganiro, ukavuga uti: "Reka ngire icyo nkora," ukayereka mugenzi wawe utabashije kubona kino kiganiro. Sharinga kino, dufashe mu by'ukuri, dufashe kandi nawe wifasha, wumve ko uyu mwana ari umwana w'igihugu, ari nk'umwana wawe urimo gufasha. Reba kino kiganiro, ugisharinga abandi bantu. Nuvuga ngo umubare wose uri bumve gushobora gusharinga, basharinga kino kiganiro bakibone. Nuvuga ngo uwumva afite icyo yafasha, sibyo? Afashe mu by'ukuri, afashe, adufashe, kuko ni ikintu gikomeye, ni ikintu ubona mu by'ukuri ntabwo ingera ingingo y'umuntu umwe. Si ingingo y'umuntu umwe, ni ikintu cy'abantu rusange, ni ikintu tugomba guhuriza hamwe. Badufashe pe. Yego. Badufashe, Ubu, basharinge imbaraga ndetse zanjye- n'abandi bantu babibone, mon frère, babibone. Erega kuba tumeze uku ntibikuyeho ko hari abandi bababaye, barahari pe, benshi. Imagine ari wowe. Abenshi barahari rega, buriya abenshi baba bahari, sibyo? Yego. Ariko hari buriya na erega reka nkuhe urugero rwa hafi. Buriya kubabara k'umuntu, hari n'abantu bababara abantu babimenye. Wari ubizi? Ndabizi cyane. Hari abantu bababara ariko abantu bagiye bate? Ntibabimenye. Ntibabimenye uko byagenze. Rero iyo ugize amahirwe ukagira ubwo buntu bwo kubasha kubona umuntu ubabaye, hari icyo umurushije ku 100 ryawe wasaguye. Ujya kugura uvuye kugura umunyu. inyanya, ugiye kugura umunyu, ku 100 ryawe wasaguye ku icupa ryawe, wabashije kubona iryo cupa, mu by'ukuri wafasha n'utabashije kugira iki kuribona. Byaba byiza cyane kandi byaba ari buriya babyita ngo iki, byaba ari agahebuzo. Waba mu by'ukuri hari uburyo wigomwe, sibyo? Fata njye navuga ngo reka tworoshye ibintu. Reka tujye mu bakirisitu, sibyo? Yego. Abakirisitu uba uzi ko ku cyumweru ujyana ituro. Igomwa ituro rya rimwe kujyana ku rusengero, kuko Imana irafasha, ariko natwe ibyo tugomba kuyifasha sorry, ntabwo Imana ntabwo ifashwa, hari ibyo tugomba kuyunganira nko kubaka urwo rusengero, gukora ibyo bikorwa by'ingoro y'Imana. Ariko igomwa umunsi umwe cyangwa wigomwe kuri 500 bari gutanga, ukureho 200 uyagenere uyu mwana, kandi Imana iragukubira, Imana irahita ibona icyo abantu tumariranye. Mu by'ukuri icyo tumariranye ni ugufasha no gufashanya, sibyo? Nshobora gufashwa cyangwa nanjye ejo nkagufasha. Ariko urebye nk'uyu mwana, ibaze uyu mwana ari uwawe, mufate, nabwiye ngo umufate nk'aho ari uwawe, sibyo? Nanjye nibyo nari ndi kubwira abantu, biyimagine nyine tu. Imagine Uyu mwana rero cyangwa se urebye imagine ni umwana wowe ari ufite wowe mwana. ikibazo, kandi ni umwana ukeneye gufashwa. Nababwiye ngo ni umwana wo mu karere ka Nyanza. Si hafi, urumva ni na kure cyanire, ariko aba yarabonye ikiganiro cyacu akavuga ati: "Nabasanga mukamvuganira, mukankura ikiganiro, mukareba ko mumvuganira," sibyo? Yego. Turizera neza yuko hari n'abandi bantu dukora umurimo umwe, umwuga umwe, bashobora kubona kino kiganiro bakacyifashisha, nabo bakareba uko bakora nabo ubuvugizi nk'uko tubukora, nk'uko babukorera abandi, natwe tukabukora. Ngira nk'aho twabonye uyu muhungu twakozeho ubuvugizi wo muri Nyagatare. Yego, mu murenge wa muri Karangazi, murenge wa Karangazi, wari ufite ikibazo, nawe mwaramubonye. Yarafashijwe, ubu ameze neza. N'ejo bundi ahubwo naribagiwe. Ejo bundi uriya muhungu yari yagiye gusenga ashima Imana, yagaragaje akavideo kiwe yagiye gusenga. Kariya kantu nakabonye hehera ko nakabonye? Mu by'ukuri urumva ko ari ibintu byiza iyo abantu dufashanyije, tugakorana, ufite kubana ubuvugizi. Kuba mbashije kuba mfite iyi mikoro, nta kindi nanjye nakumarira, ni ukwibyaza umusaruro, nanjye nkagira gute? Mikoro nawe ikagufasha. Nanjye ikamfasha nkavuganira n'abandi, sibyo? Mu by'ukuri navuga ngo reka dufashe uyu mwana. Tunasoza, imbaraga zanjye, imbaraga zawe, imbaraga z'uriya, imbaraga z'abariya, twese tuzihurize hamwe. hamwe, sibyo? Kandi ubu mutwihanganire gatoya, twari tubamenyeshe, ariko mbabwira ngo nibinashoboka turakora ikindi kiganiro, noneho tuvugana n'uriya mudamu. Ushobora guhamagara uriya mudamu, tukavugana, tukaganira, tugakora ikiganiro, agatanga nimero ya telefone. Ubu muratwihangana, ntabwo nimero ye ibashije kuba iriho, ariko twabamenyeshaga, niba tutagitindaho cyane, kugira ngo mumenye gahunda ihari, gahunda ya Dotoro TV Show, umurimo twerekeje amaboko ni umurimo w'uyu mwana. Tubabwira ngo mu kanya, mu gihe kitarambiranye, murumva mama w'uyu mwana cyangwa papa wiwe. Ababwira uburwayi bw'uyu mwana uko bumeze, uko buhagaze, yafashwe gute, yaciye mu yahe mavuriro, nyine gahunda zose muraza kuzibona. Ikintu nari ngiye kuvugaho ni iki. Tuve mu buvugizi, tugaruke muri showbiz nanone, ngo Rugaju Kata mwana, kata.